None se byagenze bite? Mwami Yesu! Narembye, narembeye ku nzira. None se uyu muriro ni ibinini? Ibise noneho ni ibi agatangira akaryama mu ntebe ra. Mama, mama! Narembye. Ampaye, uyu ni umuriro. Mama, byagenze bite? Erega narembewe. Warembye? Hano nawe. Oh. Ariko ubundi uba wagiye? Ninagiye mu kazi, mama. None se byagenze bite? Mwami Yesu! Narembye, narembeye ku nzira. None se uyu muriro ni ibinini? Narembye mva kwa Kankindi, mwana we. Eh, se Mana yanjye, noneho ubu ndakora iki? Narembye mva kwa None se wageze hano gute? Hari umwana wohegeye kwa neza hirya niwe wankuye. Ntabwo abantu bahangamba menya kubera akazi, mama. Niwe wankuye ku nzira, umwana w'umukobwa, umwana. Umwana w'umukobwa? Se abantu beza nk'aba ngabo baracyabaho koko? Aracyabaho. Mama. Izina rye ni ryo muntu, nuko naryibagiwe. Oya, amazina ntabwo ariyo y'ingenzi, ahubwo reka ngusindagize ujye kuryama, hanyuma njye kugushakira ibinini. Mwami Yesu, uziko ntinatsa nagusanga hapfiriye mu ntebe. Haguruka neza, haguruka neza. Ikintu kiranditse umugongo. Mama, utagwa, hafi utagwa, mama. Ikintu kiranditse umugongo. Mana yanjye, eh? Eh, ngaho genda neza, humura, humura. Reba se ko ntamubonye, ariko aba ari aho ngaho, yagiye mu nka, yagiye kureba. Mbonye Diane wawe yarakuze disi. Diana yarakuze, yabaye inkumi pe. Amakuru yagiye musize. Shaje musaraho, yari yarahangana n'amasomo ku ishuri, ariko yari aherutse mu gifungo, twari turi hamwe. Amaze iminsi inaha. Aha ngaha. Fifi se we bite, amakuru ye? Kwiga biracyakomeje, bimeze neza? Fifa ari aho nawe, amaze igihe arwaye. Ubu erega byaranshanze nanjye, wa mubyeyi we, amaze igihe kinini arwaye, nayobewe n'ibintu arwaye. Yo, utatubwiye se ngo tugerageze dushake n'imiti? Ngo maze igihe nyine nanjye niruka, ndimo kumuvuza, nshakisha ibishaka, njya kwa muganga. Cyokora bunsize mbona ari koroherwa, mbonye afashe ukumva arimo koza umubiri. Ari kubasha kunywa agacyayi? Ariko ni akazi ibyo mbwira byose. Eh. Njyewe ndashaka kukubaza. Iki, mama? Kuki utaza n'umugore? Urabura iki? Urabura inkwano? Wabuze aho urongorera? Niki wabuze? Ese mama, kandi urandambiwe? Kubera ikirumbo ubu ngubu umaze. Urandambiwe koko, mama? Naragusengeye, nagize ntariko nta kajwi wibwira ngo ubwira ngo. Erega mama, n'akazi kaba gakenewe. Akazi warakabonye, n'amafaranga umaze kuyagwiza, jya kubimbwira. None se mama, urajya aho nzapfa kuraruza nabuze umugeni mwiza? Nta mugeni wabuze, umugeni. Nabuze umugeni none. Umugeni hari aho muzi. Umugeni nyamugeni se? Umugeni nyamugeni, umukobwa nyabwiza. Ndabazi abageni muranga, ndabazi. Ubwo ni cya kindi cy'ibigutiya kirirwa kiri mu Misiri. Niyo yaba ari ikibigutiye, uwo mwari nashimye yambaye ntabwo bihuje kuba umukobwa. Abo bari bawe, mama. Nakubwiye wankuye ku nzira, akunda kuza hano nuko uba wagiye. Wagukuye ku nzira? Njye nari ndwaye. Mama, nubwo ntarabona umuntu wantabariye, mama, nshobora kumwemera, ariko nabwo ntabwo byizeye neza. Oya, oya, mwana wa, ntabwo nakurangira ukuboko kutari mwiza, ufite imico myiza, mugenzuye iminsi, kandi iwabo ndahagenda. Ntabwo uwo mugeni sinjye, mama, ntaramureba koko. Ntacyo, ejo yambwiye ko azaza kunsura, akareba uko meze, kuko ageze akamva afite urimo mu gikari. Ageze hano? Hari ubwo Ajya kuza aza. hano? Ajya aza, uba wagiye ku kazi, ajya aza. Mama, Ejo rero, kutabimbwiye? ejo ushaka uko usaba uruhusa, niba ari uruhusa, niba ari ikidori, ubundi uzaze umubone. Mama, ejo ntabwo byakunda, ntabwo se ejo tuzajya mu ntara? Oya. Ejo hari misiyo, nzajya mu ntara. Ejo uzasaba agahushya ko utazaba uhari. Ariko misiyo y'200 ngo nyiteshe mu minsi 2, mama? Ndashaka kukwereka umugeni, ndashaka kukwereka umugeni Mama, ariko. uratangiye nawe rero. Za buri munsi. Ahubwo mpa akanya mbanze ndambagize neza, nzakuzanira. Ariko umugeni naramushimye, wa mwana we, urashaka iki? Bizi ndagukunda, ariko bizi ndagukunda, ariko ubwo tuzabiganiraho ubutaha. Oya, simburana nawe, umugeni naramushimye. Ah, mama, simbizi pe. Wakwikabutura wagira uti. None se mama, rwose. Umugeni arahari, ibyamvagara bindi, bya bindi nk'ibyo wavugaga byambaye n'ubusa, nibyo bizajya no kuraruza, ubwo nicyo bari barimo kukwerekaga, bari kuzanzanira. Magemusi rero ntabwo ndi gutinda. Ejo bundi tuzagabana muri ka gatsinda turimo, urabizi. Ndabizi. Ubwo rero mbonye maze igihe ntakubona, ndavuga nti kanze nkubwire bitazakuyobera ntumenye igihe twagabaniye. Dore ko ntanaherukaga guterana. Ii, nicyo inshuti ziberaho reka. Nicyo ziberaho, urakoze cyane. Ntabwo natuma bakucaho baya abandi bayafata kandi uri inshuti yanjye. Gusa rero usuhuze Fifi, umubwire yihangane, James namara kuva ku ishuri cyangwa se Diane nzambohereza baze kumusura, ubansuhurize na muzehe umusuhuze cyane. Ye. Imiryango yacu erega nta cyayitandukanye. Ye, musigare amahoro. Ye, mugenda ayandi. Yewe ukomanga ko waheze hanze. Ni karibu. Ni karibu. Muraho. Uraho mwana wa. Muraho neza. Murakibona. Ese ashimwe. Ni amahoro. Ni amahoro keretse mwebwe. Muraho. Bite bebe? Meze neza. Tuzi umushyitsi. Kaba kagize isoni bwiza. Akuzukuru kanjye karankunda gahora kanyicaye iruhande. Ako ni akuzukuru kawe. Urabyiruye byiza. Ndabyiruye ndashaje. Ntabwo ushaje. Kubera bambe ntabwo ushaje. Uracyari umumama ukiri muto. Yego. Ahubwo se nyabusa. Warorohewe. Ndabona umeze neza. N'akajisho karagarutse. Meze neza. Ikintu maranye iminsi ku mutima nshaka kukubwira. Mfite umuhungu kandi nawe naragukunda. Nashakaga kugira ngo rwose muhuze n'umuhungu wanjye mukunde mubane. Umbere umukazana mwiza rwose. Ko naba namuzi isura ariya mama. Uzamumenya. Nabana n'umuntu nazi. Uzamumenya. Gute se kandi Kuba nawe? waramenye n'umwana wanjye ni afite imico myiza. Umuhungu ufite imico myiza, Ese nawe. nawe ufite imico myiza, reka rero nyemerera nguhuze n'umuhungu wawe. Umbere umukazana Ahubwo se mwana waretse wawe. tukaba tubiretse ko namuzi, ntabwo muzi pe, keretse wenda mbaye muzi, okay sawa. Ntacyo muzamenyana ariko ntuzampakane. Ni umwana mwiza. Ni umwana mwiza. Uzi se bya bindi narakubwiraga cyagiye yaje kunsura, yaje kunsura ariko noneho ntabwo yongeye kunywera bya bindi, ariko nyine nayo yari amaye tu. Koko se umva nyine, umva nta yindi pasi wanyihera ko numva nimereye nabi. Shari ya muzi ufite muri yakunyoherereza shari binkorera mani. Ubwo bamwe barayitegereje gutyo. Reba kunyoherereza mani ntabirenze. Samani nyine kanyohereza nuba ari umuntu wo gukomanga akamanze ndebe uwo ari we, ndaza kuvugisha nyine umunyoherereze. Sawa ntabimana. Yego. Biterutse. Ni karibu, ni wowe Jeremy. Ndio bite? Uri hano se? Ndi hano. Urakora iki? Maso jambe ndi hehe? Jambe ndi hehe? Wakaba uri ku ishuri se? Bangiye gusiba nta kibazo. Nta kuntu byagenze. None se ko uri hano? Mpamvu ndi hano urayimenya, ntabwo ari ngombwa. Nta kibazo mbwira. Cyangwa uje kunsura n'ubundi bakongere. Ese sheri, numvise biriya bintu biryoshye. Ntiyakongera arakumuna ibyiri. Ikibazo? Nta kibazo byo kubikora. Kubikora n'ejo bundi. Wumva se kandi ni wanjye. Uko ubishaka. Tugende noneho. Aho yaba uritonze genda gake. Hari ikintu ushaka kubwira nicyo cyanjye nyine nicyo kirimo kuza kinzana. Ni iki kiza kandi? Uribuka cyagiye ejo nza kugusura. Cyagiye kuwa gatanu. Twabikoze. Byari binaryoshye. Rero havuyemo ikintu. Havuyemo? Havuyemo iki? Cyangwa wenda wowe ntabwo ubizi, hari muri ba basore, hari abasore njya numva ngo banywa itabi, ngo banywa urumogi, bakayahuza ibiyobyabwenge nk'ibyo biyoga, ibintu nk'ibyo, cyangwa ni kameze. Umwana wanjye akorera leta, nta muntu ukorera leta nk'ibiyobyabwenge. Ntabwo uzi ukuntu hari abantu bajya bayikorera ariko bagahinduka, akaba yakihisha, akaba yakisomeraho gake. Ndaguhakaniye, Uramuzi neza? Ndamuzi, naramwibyariye. Mubonye disi wenda hari igihe twahuza, ariko uramuzi neza. Ariko ntabwo ukomanga. Namwumvise. Injira ntiduheza. Mama! Mama none se chérie muraziranye se? Turaziranye, uri ni wa mukobwa wankuye ku nzira ndwara. Uyu nguyu wambwiraga? Mama ntabwo bishoboka. Birashoboka, niwe nakubwiye. Ntabwo ibi bintu bibaho chérie. Y'abakecuru. Arambwiye ngo yitwa nde? Mana yanjye chérie, am I dreaming? Ndimo ndarota cyangwa? Ntabwo urotane, rwose ubu ndakubeshya narakubwiye. Oh my God. Ni mama wawe. Chérie, uyu nguyu ni mama. Mama, uyu ni chérie wanjye yitwa Mbabazi. Ese burya naho? Ubwiza buhuye no kwisigaga mukazana ndagutiye. Mama, ntabwo ibintu mwabingwa mwari mwabiteguye. Mwari mwabiteguye kuki? Mama ntabwo nari muzi, ahubwo se ni mama wawe. Nkwambuye. Ntabwo nari muzi disi. Nkwambuye n'ibindi. Imana imure, ntabwo wadusuhuje. Ino nguhere hanyuma uhita ufata iy'igikari mama. Yego mwana wa, warashimye, washimye neza. Nanjye uyu mukobwa nawe. Ariko mwantunguye. Ni ntacyo bitwaye iki? Nta kibazo mama. Ngaho abana musigare muganira, nyine mu gikari. Chérie, uri umwana mubi. Ni gute we na mama? Chérie, Mana yanjye, Mana yanjye, urambaho. Namukumbuye shu. Umeze ute? Uvuye hehe? Uri umwana mubi, uri icyana kibi, Mana yanjye. Nzaguca amande. Ntabwo ndi bubire se, ntabwo nari nzi ko ari mama wawe, ntabwo nari nzi ko iwanjye. Karibu basi. Mbabarira, mbabarira. Vanga mu matwi usanga ngaho. James, ibigambo uri kuvuga birimo biranjya mu matwi. Usanga muzi ibintu yankorera. Niwe nshaka. Wowe none niwe nshaka. Mama naguteye inda. Aha uwanenda mu mujyanye hano. Nana naguteye ko muganga wari uvanga mu matwi. Mbabara uvanga wambara ukagenda. James, James, uvanga. Mbabarira. Ibigambo byawe byangiye mu matwi. Ibyo wavuze birahagije. Wambara ukavanga mu matwi usanga ngaho. Kandi ushaka kuvanga. Umuntu arahera akarakwinginga. Wari ngenda guteye. Aho James uri ku magambo wambwiraga ngo tugire gakeya ngo chérie ndaguku. Aho James Akundi abakobwa muri bawe wasiye. Jya umbabarira, jya umbabarira, ntukarwate none nawe mvuye. Ukuntu twanyibwirishwaga ngo ndakunda, urankunda se urankunda? Ukoze ibiki byabaye? Reba nawe ibintu umuhungu wawe ari. Mama. James, bimeze bite? Rata mama wumva ukuntu byageze. Uruhungu rwawe rwaraje ruravuga ngo uranenda none ndimo ndamubwira ngo yanenda none akabwira iyi yanenda. Ndaguteye. Wowe nta wundi. Aho James wajya ukora barakurwaza mu Nari mbizi n'ubundi warananiranye se yakubwira. James, ntabwo ibi bintu nabivuganyeho nawe. Ibi bintu ntabwo nabivuganyeho nawe. Mama twarabivuganye Ntabwo cyane twabivuganye. narabyubahiriza pe. Ntabwo wabyubahirije. Wabyubahirije se umukobwa? None se umukobwa nawe yarabeshye. Mbese ntabwo James We James James. yaje gusura nde? Uyu mukobwa yaje gusura nde? Rata mama, ntabwo amubwira ko wamuteye inda. Ntabwo nakugira inama ntakubwira ngo itonde. Wagira inama cyane rwose mama. Mutuze mwumve, ngiye kubivugana uburakari. Uyu mukobwa yigumire muri Araguma yigumire muri runo. Mama yari amaze iminsi amereye nabi, arashaka umukazana ngo hari umukobwa bahuye ngo amugirira neza ngo yashimye imico, kumbe ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ubwo ni njyewe disi, wa mubyeyi namusanze ku nzira arwaye, ndavuga ngo kamugerageze mugezi we. Mbega ngo ndagirirwa imbabazi n'Uwiteka, umukobwa nakunze na mama akamukunda. Urumva ni byiza cyane. I love you so much. I love you too. Ariko ndi kubakeka we na mama nari mwabigambaye. Rero ntabwo twabigambaye. Ngo nje niruka ngo nje gutekera mama maze iminsi arwaye, nasabye n'akazi arushya ku kazi, kumbe wahantanze. Njyewe rero ntabwo rero naramuteguje ndabaza ngo nzaza ndebe uko ameze, ahubwo ni ikintu avuga wajya kureba wa mubyeyi bareba ko yorohewe. Noneho rero ubwo amenye ko ari wowe, akaba azi ko tunakunda, turabiteguza iwanyu ubukwe bwanjye. Kandi nari nzi ko turabanza tukitonda. Chérie, rero nibyo nakubwiraga, mama ntabwo turamukira, ahubwo no byihutisha pe. Ndumva birakomeye. Mama. None se? Karame, karame. Se bana ba? Karame, mama. Njye ubu nizihiwe natakwa hariya mu gikari, ndikoza ndikoza. Ariko mama, nawe urarishana. Nishimye pe. Eh. Ahubwo nagumye kumva mujuju. Mama, watwumvise? Kivugiye igitekerezo cyanjye, nimumpakanire. Icyerekezo cyiza dukundana se, mama? Murakundana, none rero ndashaka ko tumunzanira ibintu vuba vuba, mbwira abaturanyi, mbwira inshuti, abantu natwereye ni benshi, nanjye baze bamfashe. Ubyirukanye. Nyine mukazana ndarwara, umva ndaha njyenyine n'aka kuzukuru, nkarwara nkabura unsukira utuzi ku mutima. Oya rwose, bigire vuba, ahubwo mubwire rwose. Mama, ntacyo, turaza kubyigaho, ubwo tuzakubwira. Ariko mudatinze. Tuzakubwira nabi. Mudateze mu kera. Nta kibazo, tuzakubwira. Ubwo mama nasanzwe twanamwakiriye, reka mujyane hano hirya mugurire akantu. Yeee. Ubwo tuzakubwira ko twabyanze. Nta kibazo. Yego mama, yego mwana wawe. Usigare amahoro. Ye, nakungereze ku irembo. Yego bana. Ye. Wowe ukora. Mbabarira.